Hepfo ryabo, ariko Saduraka na Meshaki na Abedenego, kuko bari baramaramaje, kuko bari baramenye iyindi mana. Daniyeli ngo yari yababwiye ngo: "Yemwe, turasuhutse, tugiye mu mahanga, tugiye iyo bihera, tugiye aho bataza bavuga Imana, tugiye aho tutazongera kandi kumva Imana. Ariko nubwo bimeze gutyo, mwirinde tukiyandurisha ibyo muri iyi si, mwirinde tukazamura ibyo kurya by'ibwami, ahubwo badutekere amazi n'ibishyimbo." Abwira bene wabo gutyo. Amaze kubabwira ngo baraza bagenda babahiga, biratubwira ngo Nebukadinezari ngo amaze gushyira igishushanyo mu gisiza cya or, biratubwira ngo baraza, barabwira ngo: "Nimuze muje kuramya." Ariko abasore bari baramaramaje, abasore bari baravuye inyuma, ngo baravuga ngo: "Ntabwo bishoboka. Nibashaka b'isi bose bubabarare, nibashaka abahano bose bubabarare, ariko twebwe ntitwokunamira ibigirwamana, ntitwokumanira iyindi mana tutamenye." Sifa kwa Yesu. Biratubwira ngo niba ari zo barakira, abagabo mwe, ko mwamwumva mwamaramaje, ko mwamwumva mwamaramaje, ni iyihe mana yobakiza amaboko yanjye? Ni iyihe mana muhamubona yobarinda? Ko mpayemona muri mu rupfu, ni iyihe mana yobikibakijije? Ni iyihe mana yobarinda? Ariko ngo baravuga ngo nubwo iyo mana, iyo twizeye, yayinde twiriye. Haleluya, haleluya! Umuririmbyi aravuze ngo rimwe na rimwe izibanze kamera nkaho itari kumwe natwe. Abanyabwoba n'abatizera bose. Sifa za Yesu. Baravuga ngo nubwo itadukiza ntituyibone none, nubwo itogaragara none. Sifa kwa Yesu. Umubyeyi yarwajije, urembeshe, warembye cyangwa wahuye n'intambara zitari zimwe, usobanura kugira ngo se irahari cyangwa ntihari. Ariko nubwo itogaragara, nubwo itaboneka none, nta mpamvu yotuma turabona igishushanyo cy'izahabu wakoze, ahubwo twokwemera tukavuga uwo muriro. Sifa kwa Yesu, sifa za Yesu. Kandi ikiza kinezeza, barya bose ngo bari bashungereye, barya bose ngo bari kwaporodire, barya bose bari kubavuza amafirimbi n'amabubura, ngo n'imyirongi, ngo n'inanga, babikubita hasi. Iyo bamaze kubona intsinzi, ngo bonyine baragarutse, na wa mwami watayemo ba bantu ngo atangira kubaza ngo: "Ese byagenze gute? Ese twagize gute? Icyo twakoze ntibzafashe, byagenze gute?" Ngo baravuga ngo: "Reka tugerageze." Haleluya, oh haleluya! Ngo bonyine baravuga ngo: "Se ko burya twatayemo abantu bari bangahe? Twatayemo batatu." Ngo baravuga ngo: "Ni ukuri, kumwe n'uwundi wa kane. Reka kubwire ko kuragana n'uwundi wa kane, kandi ab'isi ntibahaye bamubona, ariko uri kumwe n'uwundi wa kane." Sifa kwa Yesu. Ah, sifa kwa Yesu. Urugendo rwawe nakwifuriza ngo uzugenda n'uwundi wa kane, kandi uwo wa kane ntazabonwa n'amaso y'umubiri, azabonwa n'amaso y'umwuka. Uwa kane habwe icyubahiro. Uwa kane muzamugendana, abari abo muri kumwe niwo mubona. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahabwe icyubahiro. Uwo muza musangira ku meza, uwa kane ntazamubona. Uwo mugendana, uwo mwicarana, uwo mubana muri chambre, uwa kane niyo mubona, azabonwa n'abafite amaso y'umwuka. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu. Ndakwifuriza kugendana n'uwa kane muri uru rugendo. Gendana n'uwa kane muri uru rugendo, mugenda n'uwa kane, kuko iyo tugenda n'uwa kane, iyo twagize intambara, twamubwira ngo: "Dore Bwana atukuzwe, Bwana Yesu atukuzwe." Reka mvuge ibindi gusoza, kuko nubwira ngo aje muri aya majambo ntitwotaha, kandi kubera ko dufite amasengesho, ndagira ngo ntekereze kuko tugomba kwiyongeza n'amasaha buke, byibura tugeze nka saa 12:30 cyangwa saa 1, dukomeze twumve Imana. Sifa kwa Yesu kandi cyane. Haleluya! Iyo umuntu yamaramaje mu muhamagaro wiwe, Nehemiya ngo amaze kumaramaza, ikintu cya kabiri ngo aze amenye amakuru y'iwabo, azabaza amakuru y'iwabo, akamenya amakuru y'iwabo, akamenya. Uyu munsi twicaye hano, ariko tuba tubaza amakuru y'iwacu muri Kongo, tukamenya ngo imigezi imeze gutya, tukamenya ngo imihana yaratwiswe, tukamenya ngo ibibazo bimeze gutya, tukicara tubaza amakuru y'iwacu, iwacu, iwacu. Ntimuza mubibona umuntu aza se tukavuga se n'aha naho baratwise, no ku ikanisa naho baratwise, no muri ya nzu yanjye nayo n'ahajya muri ukaba umenya, ubaza, ukagenda ubaza amakuru y'iwacu. Muri ibyo yarenze, aravuga ngo hariho amakuru meza namo n'abagenzi. Sifa kwa Yesu. Hariho amakuru twebwe aho twashaka twari, sinajya muri Kongo, sinajya muri Kenya, sino muri Amerika. Ayo siyo makuru dushaka ngo mumenye, ko tugira ngo tumenye amakuru y'iwacu mu bwami bw'Imana. Haleluya! Amakuru y'iwacu mu bwami bw'Imana, amakuru y'ijuru, amakuru y'ijuru. Ntitugomba kuba ku bantu, ntitugomba. Tuba mu ijuru. Amakuru y'iwacu, tugomba kuba abashyitsi kuri. Haleluya! Mureke kuba abashyitsi ku makuru y'ubwami bw'Imana. Tukaza tuba abashyitsi ku makuru y'ijuru, ahubwo tuba tuzi amakuru y'ijuru neza, kandi dufite catalogue tuba tuyareberamo. Sifa kwa Yesu. Amakuru y'ijuru, ngo baze bamenye amakuru yo mu ijuru, amakuru yo mu ijuru bakayamenya, amakuru yo mu rurembo bakayamenya. Haleluya! Igitabo cy'ingenzi kiza kitubwira ngo bamaze kugenda muri rwa rugendo, bamaze kuzamuka wa musozi, ngo batereye cyane, ngo bageze mu kanunga kawo, ngo bahasanze abantu bakomeye, bahasanze ba Nyirarukundo na ba Mwirinzi na ba Mwubahamana na ba Mwigengesero. Ngo baraza barababwira ngo: "Ese uyu musozi muriho n'uwane?" Ngo baravuga ngo: "Turi ku musozi wa Emanuweli." Ngo: "Se izi ntama zo zihari n'izande?" Ngo: "Nazo ni iza Emanuweli." Ngo baravuga ngo bakomeze aho ngaho, ngo babereka n'ibiti byiza byariho imbuto nziza. Ngo habageze aho ngaho, ngo bahumvira n'inuma zihaziguguza neza, ngo bahumvira amajwi yo mu ijuru. Bageze aho, bamaze kumva ayo majwi, ngo babona abandi bagabo baraza barababwira ngo: "Yemwe mwa bagabo mwe, muze tubabwire amakuru yo mu ijuru." Ngo baraza bashira za darubini ku maso yabo, ngo barababwira ngo: "Nimusure kandi mwitegereze, nimusure kandi murebe, mwitegereze kandi murebe ko mwabona ururembo." Ngo bagumye kwitegereza, ngo barangiza rwa rurembo, barangiza wa murwa. Haleluya! Ah, haleluya! Hari igihe tuba duhabwa amaso y'umwuka, tukitegereza kandi ururembo, tukongera kandi tukareba rwa rurembo, amakuru yo mu ijuru. Yesu ahabwa icyubahiro. Amakuru yo mu ijuru, amakuru yo mu ijuru, tukumva amakuru y'ijuru. Yesu ahabwa icyubahiro. Tuzabone natubwiza. Sifa za Yesu. Umuyaga mwinshi no mu ijuru ryinshi. Sifa kwa Yesu! Icyo gihe tukumva amajwi y'Imana ahayavuga, tukumva amajwi y'Imana, tukumva Imana iganiriza ubugingo, tukumva Imana iganiriza imitima, tukumva amakuru yo mu ijuru, tukumva amakuru yo mu ijuru. Amakuru akaza, tukaza twumva urusha n'uruza. Yakobo ubwo yari ahayahunga, amaze kuriganya bene se, biratubwira ngo aragenda, ageze ahantu hitwa Iruza, ngo aricara. Ngo amaze kwicara, ngo atangira kubona amakuru yo mu ijuru. Sifa kwa Yesu kandi cyane we! Haleluya! Bibiliya itubwira ngo ageze aho, ngo abona, ngo amaze gusinzira, ngo yigamiye ibuye, ngo yiseguye ibuye, aryamye aho, aratekereza ukuntu agiye mu byansi gutera, aratekereza ukuntu agiye aho atazi, aratekereza ukuntu ahayibaza, ngo yibaza ukuntu avuye iwabo, yibaza ukuntu agiye. Nyina ngo yari yamutekereye amavuta y'elayo, ngo yamubwiye ngo: "Ugenda ujane n'aya mavuta." Yari yamubwiye ngo aya mavuta azagufasha mu buryo bwose. Ngo aragenda, amaze gusinzira, ngo mu ijoro, ngo ijoro rirakinguka. Haleluya! Ah, haleluya! Mbingu igafunguka, mbingu. Biratubwira ngo ijoro rikingutse, ngo amaze kubona, ngo abona urwego ngo rw'abamarayika ruharuza amanuka, ngo bakamanuka bakazamuka, bakamanuka bakazamuka, bakamanuka bakazamuka. Uravuga ngo: "Ayi!" Ngo: "Reka hano haraye rimwe mu ijoro." Ngo kandi nanjye sinari rimwe. Reka hano haraye rimwe hejuru. Ngo kandi nanjye sinari namenye amakuru. Ngo uravuga ngo: "Aha data nafashe, nafashe akazi." Haleluya! Nafashe kazogenda urugendo ndimwo, kazosubira kandi kugaruka. Ngo aha nta kindi, ngo hazitwa Bet. Ibintu bibiri: Bet, maison, El, Elohim. Aravuga ngo aha nta kindi, ngo nzahubaka inzu y'Uwiteka. Aha nta kindi, nzahubaka inzu y'Uwiteka. Amakuru yo mu ijuru. Yohana, reka rero ndangizaho. Haleluya! Yohana ngo abona amakuru yo mu ijuru, Imana ngo yamukingurira. Bamaze kuvuga ngo: "Reka Yohana tumufate, tumute ku karwa ka Patimo." Uyu mugabo bati: "Nta kindi, yarishajije, twaramutetse, ntiyigeze apfa." Sifa kwa Yesu kandi cyane yemwe! Haleluya! Yohana twagerageje nasomye igitabo cya commentaire biblique, igitabo cya Ufunuo kiza kivuga ngo bigeze umunsi umwe, bigeze gufata Yohana uyu nyine wo kugaruka Patimo, baramufata, ngo baragenda bafata ibyatsi, babishyiramo amavuta ya essence, ngo baramutwika, bamutwikira muri aya mavuta, ntibizakunda. Barasubira barafata, bashyira mu ngunguru uko, ngo babamukuramo, ngo akama yiyungurura ari muzima. Sifa kwa Yesu! Bagatobota, bagira ngo bapfundure gutya. Yohana akamanyishima. Yohana akishinga ari muzima, adafite inkovu, adafite umunkanyari, adafite iki. Yaravuze ngo azakwishima. Haleluya, haleluya! Azakwishima nta nkovu, nta minkanyari. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu ahabwe icyubahiro. Ariko Mana, icyo ngukundira, ariko Mana, icyo ngukundira, washyize ibanga ryanjye, Mana we, washyize ibanga ryanjye nawe. Ariko Mana, icyo ngukundira, ariko Mana, icyo ngukundira, washyize ibanga ryanjye, Mana we, washyize ibanga ryanjye nawe. Neza datubizi. Haleluya, oh haleluya! Ngo barabwirana, baravuga ngo: "Yohana, ko bigenze gutyo, reka kuko naniranye ufate tujye guta ku karwa ka Patimo. Aho ngaho ntihazagwa, ntabwo azongera kandi kubona ngo nuzomusura." Baravuga ngo: "Dore Yohana arashaje, ageze mu zabukuru. None ubu ngubu twaragerageje izindi nzira zose, ntabwo byigeze bikunda. None nta kindi tugomba gukora, mureke tumufate tujye kumuta ku karwa ka Patimo, aho hazabona uzomusura. Irungu rizomwica, arashaje, inzara imwice, inzara nimuhusha, inyamaswa zizova mu nyanja zize zimurye, nazo zimuhusha. Nanone ubusaza nabwo buzomuhotorera hariya." Ngo kari akarwa gakomeye ka Patimo. Baravuga ngo: "Nimugende muje gutayo." Baragiye, baja guta kuri île, basiga bakabuye. Sifa kwa Yesu! Ko turavuga ku amakuru yo mu ijuru, nibyo ngiye gusoza. Haleluya! Nipe habari ya Yesu. Nipe habari. Haleluya! Sifa kwa Yesu! Ah, haleluya, haleluya! Imana izivugana natwe kandi yavuganye natwe muri kino cyumweru. Hakika leo. Turaba bari gufata ibyo bita ishimwe, tujye gukaburira neza zacu. Bibiliya izivuga igice cya 90, iravuga ngo ku munsi w'Umwami. Sifa kwa Yesu! Uwo munsi ngo Yohana arashika, ngo nawe aricara, ngo bamaze kumutayo, ngo yaba yicara, arabanza aricara neza neza neza, aricara, arabanza iyo ngo arabanza neza, aricara. Sifa kwa Yesu! Ngo atangira gutekereza, niko ijambo ry'Imana ritubwira, ngo atangira gutekereza, ngo ahayibaza, ngo yibajije ibintu bikomeye bibiri cyane, bitatu. Reka mbibabwire. Icya mbere ngo yibajije, ngo yatekereje ngo izindi ntumwa bagenzi biwe ngo zose zari zamaze kwicwa. Ngo yatekereza ko se ko bagenzi bacu bose bamaze kwicwa, ngo none kaba asigaye hano jenyine, ngo bizagenda gute? Ngo icya gatatu, icya kabiri, ngo atekereza Yesu Kristo wari bamaze muri babakuwemo, nabo ngo bamushanje ku musaraba, baramwica, aha yabona live gutya. Nibo bagendanyeyo na Mariya na Magadalena ba Mariya wundi, ngo baragenda, nibo bageranye neza ku musaraba neza. Yohana, Yesu yarahindukiye aha yapfa, ngo aravuga ngo: "Mariya we," ngo, "reba umwana." Ngo arasahindukira Yohana, ngo aramubwira ngo: "Yohana we, witegereze umubyeyi wawe." Icyo gihe ngo Yohana ngo aramutekereza, ngo aravuga ngo: "Se ninde wogarura umwami waje kongera kandi akantabara?" Sifa kwa Yesu! Ngo atekereza ijambo rya gatatu, ngo aravuga ngo icya gatatu, ngo atekereza kuko ngo i Efeso itorero ry'iwe ngiyo ngo bari barimukuyemo. Ngo aravuga ngo: "Se i Efeso ko barateranye, i Efeso ko barasenga, i Efeso ko barinjira, i Efeso bimeze gute?" Kuko niho yasengeraga. Yesu ahabwe icyubahiro! I Efeso bimeze gute? Ni gute i Efeso bimeze? Amakuru y'i Efeso ni gute ameze? Amakuru y'i Efeso byagenze gute? Atangira gutekereza: habe n'ubwo nagiye ntasengeye hano, uzongeye uri umwunge, habe n'ubwo ntasengeye hano, nasengeye ahandi, nakunda kugenda ngo ivuga, murabizi, iyo nagiye ahandi nzarama nsigaye ntekereza ngo: ese uku banezerewe? Ese uku byagenze gute? Ese uko amateraniro yagenze gute? Ese byari bimeze gute? Ninde wari uyoboye gahunda? Ninde wazari bigenda gute? Ese pasiteri yiwe yicaye wenyine? Byari bimeze gute? Noneho Yohana ngo atangira gukomeza kubaza ayo makuru. Igihe ngo ahatekereza izo, ijwi y'Imana ryamariza kuri we, ngo riramubwira ngo: "Humura Yohana." Sifa kwa Yesu! Wari ko wibaza aho nagiye, wari ko wibaza uko nagiye, ngo humura. Cyakora ngo nari natandukanye nawe, nari narapfuye, ngo none umwishe, ngo ndiho, ndi muzima, ngo none ngo ngwino, reka kurira. Sifa kwa Yesu! Ngwino guheza mu makuru yo mu ijuru, reka amarira, ngo Nahaguruka akazakukomeza. Uramubwira ngo Yohana we, reka kurira. Uramubwira ngo ijwi, kandi ngo iryo jwi ngo ryari rimeze nk'iry'amazi menshi, ngo yari basumba, ngo ryari rimeze nk'ijwi ry'Imana rikomeye, ngo riramubwira ngo Yohana we, reka kurira. Uramubwira ngo zamuka. Yesu ahabwe icyubahiro. Zamuka, ndakubwira amakuru yo mu ijuru. Yesu ahabwe icyubahiro. Yesu nahabwe icyubahiro. Ndagira ngo nsoreze kuri aka kantu. Ngwino uje kukubwira amakuru yo mu bwami, ngwino kukubwira amakuru yo mu ijuru. Uramuzamukana, ufata ukuboko, uramuzamukana, wamugejejeyo. Yohana ngo ikintu cyabereye cya mbere agikubita mu ntebe. Niba mu munsi tuzajyayo, ndavuga ngo umugabo umwe yabajije, baravuga ngo akoresheje gucombeza Yesu, ico umuntu akujya akamubona, ngo nkabona Yesu, ngo nomubaza ibibazo bigera ku 1000. Osborne ngo nibavuze, aravuga ngo ico mumpeza Yesu nkamubona, ngo nomubaza ibibazo bigera ku 1000. Muri byo yari yatekereje, ngo yavuze ibintu byinshi byinshi byinshi. Ngo yari yatekereje babagana na Billy Graham. Billy Graham ngo aramubwira ngo yewe, umunsi tuzohingukayo, umunsi tuzogera mu bwami, umunsi tuzomubona, ngo ntabwo tuzongera kandi kugira ibibazo, kuko ni igisubizo cy'ibibazo byacu. Nitumubona gusa ni igisubizo, nitumubona gusa ni igisubizo cyacu, ni igisubizo cyacu. Tuzongera kandi kugira ikibazo, ibibazo bose wari ufite bizasubizwa kuko wamubonye. Bibiliya atubwira ngo uwo munsi Yohana ngo atungutse, ngo yajya aza kubona intebe y'ubwami bw'Imana. Yesu ahabwe icyubahiro. Babona intebe y'ubwami bw'Imana, kandi ngo iyo ntebe yari intebe y'ihongerero. Iyo ntebe y'ihongerero ngo yari izengurutswe n'abakerubi babiri. Umukerubi umwe ngo yari afite inkota iburyo, ngo akagira iyindi, ubundi akagira inkota ibumoso. Ngo bombi baha bareba ya ntebe y'ihongerero yari yicayeho Imana. Ngo bagiye kuja kubona, babona abamarayika ngo bateye ubwoba. Nyuma y'iyo ntebe ngo bagiye kuja kwitegereza, ngo babona hariho ibizima bine, ibizima bine. Ngo kandi buri kizima cyari gifite amaso inyuma n'imbere. Ngo uko byari kubigenda umushumwe, ngo bikagenda bikagera iriya, bigasubira bikagaruka, bigasubira, ngo bikagenda bikagenda bikagera iriya, ngo bikagaruka. Ngo ntibyagomberaga guhindukira, nta guhindukira. Uko byagenda gutya bikagenda, zongera kandi kugaruka, ngo bikagaruka gutya, ngo bizengurutse ya ntebe y'ihongerero. Nyuma y'iyo ntebe ngo babona abasaza 24, nabo ngo bazungurutse inyuma ya bya bizima. Haleluya, oh haleluya! Babona abasaza 24, nabo ngo barazengurutse za ntumwa, ya miryango 12, babona nazo zirazengurutse abakuru 24. Abona ngo nabo bazengurutse ya ntebe. Bagiye kuja kubona, ngo babona abaserafi, nabo ngo bari inyuma yabo, bari inyuma y'aba bakuru 24. Ngo ba baserafi nabo, ngo abona bose, ngo buri muserafi wese ngo yari afite amababa atandatu. Amababa abiri ngo bagendaga bayagurukisha, ayandi abiri ngo bakayatwikiriza ibirenge, ayandi abiri ngo bakayatwikiriza mu maso, ngo ubwiza bw'Imana budabuka mu marwanda. Sifa kwa Yesu. Imana yabwiye Mose ngo wowe ubona wopfa, ngo ahubwo guhamagara mu rutare, zibura mu mwitegereza, ngo atambutse gutya, ngo barakubona, ngo agaruke mu bantu, ngo babone akarangira gusa. Ngo baravuga ngo Mose we, garagaza n'ukuntu ubona ko tworeba. Yari yabonye hano inyuma. Haleluya, oh haleluya! Ah, sifa kwa Yesu. Babona abamarayika bose, nabo ngo bandi batandatu, nabo ngo bari bafite amaso atandatu, amaso ngo y'imbere n'amaso y'inyuma, ngo n'ayandi maso yo mu nda. Abona ngo bafite ayo maso. Ngo aritegereza, ngo arabaza ngo ese bariya bo ni bande? Bameze gute? Biriya zo ni ibiki? Ngo aramubwira ngo ariya maso ni macho ya matumaini, ni amaso yo kwiringira, ni amaso yo kwizera, azatubwira kuko ibyo twatunyuramo, nubwo atari mu ntambara, nubwo ari mu bibazo bikomeye, amaso yo kwizera akatubwira ngo ni ukuri urugamba tuba tukora tuzarutsinda, ubwo amaso yo kwizera. Na imani inaruka juu ya mambo yote, na imani inashinda hali zote. Haleluya kandi cyane, haleluya! Ah, ayandi maso ngo yari inyuma y'amaso ari inyuma, ngo akababwira ngo intambara twaciyemo, ibibazo twaciyemo zazarekeje, izo tuba tugira none nazo zazabidukiza. Yesu ahabwe icyubahiro, Yesu ahabwe icyubahiro. Cya gihe urwaye wa uri mu kaga, amaso yawe niyo aza kugira ngo kwibagirwa wa isi n'ibintu. Ya Mana yagukuye muri aya masasu niyo Mana igiye kugukiza n'iyi mpanuka, niyo Mana igiye kugukiza n'iki, niyo Mana izagutsinda n'iki, niyo Mana izakuzamura. Ayo niyo maso yiwe. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu. Bari bafite ayandi maso mu nda. Amaso yo mu nda bivuga ngo yari amaso yo kwisuzuma, amaso yo kwimenya, amaso yo kwireba, amaso yo kutareba abandi, amaso yo kwimenya, ukaza wimenya ukavuga ngo yewe. Nsubiza abandi. Ese uko mpagaze neza? Ese ko mpaye ndirimba, uko mpagaze neza? Ese ko mpaye nsenga, uko mpagaze neza? Ni ukuvuga ngo iyo amaso y'imbere niyo aza gukomeza kukubwira position, ikaguma ikinjira muri wowe, ugatekereza ibyawe. Haleluya! Oh haleluya! Oh haleluya! Yohana ngo akaba yitegereza amakuru yo mu ijuru. Biratubwira ngo abona ururembo rwera, Yerusalemu nshya yo mu ijuru, ngo abona rumanutse, ngo ruhaye rurimba rumeze kujya ku mugeni witeguye umugabo wiwe. Ngo abona muri urwo rurembo, ngo abona ibitereko z'abatabaza birindwi, abona ngo abakerubi, abona za bintu zose, ariko ngo bari bafite ijambo rimwe gusa, ngo bari ko bikubita hasi bagakubita bakambwira rwose n'abasaza 22 n'ababara bagakubita amakamba yabo hasi, ngo bakavuga ngo: "Daturera, daturera, daturera, daturera." Yesaya yarabibonye. Yesu ahabwa icyubahiro. Igice gatandatu cya Yesaya, nawe yarabahagaritse, aravuga amakuru yo mu ijuru, nawe arayabona, abona ubwiza bw'Imana, ngo abona ababuramenyana, ngo abona abakemura, ngo ayobona abamarayika, ngo bavuga amakuru, ngo batangira gukomeza gusingiza, ngo bavuga mu gitondo na nimugoroba. Ibyo mu ndimi z'abaruhuka, twebwe turi gufata iminota 20 tuba dutamba tuka isi, abasaza tukaba twumva twarambiwe, abakristo tukaba twumva twarambiwe, abandi bakarambirwa muri ubwo buryo, nubwo tukiri muri uyu mubiri. Ariko umunsi tuzitegereza ubwiza bwa Yesu Kristo, ngo bageze bafata amasaha 24, 80, 24 sur 24, ngo bahaye bavuga gusa, ngo bagakubita amakamba yabo hasi, ngo bakicara hasi bakavuga ngo: "Data urera." Data urera, Data urera, Data urera. Amakuru yo mu ijuru, hariho amakuru atari amakuru yo mu isi. Haleluya! Oh haleluya! Abantu benshi barimo kwifuza kumenya amakuru, barimo kwifuza kumenya amakuru yacu rwose hano isi. Haleluya! Isi tuba tunyuramo, isi tuba ducamo, isi tuba tunyuramo irimo ibintu byinshi. Nicyo gituma abantu batamenya amakuru. Hari ibintu bitatu bituma abantu batamenya amakuru y'ijuru. Ijambo rya mbere ngo ni uko baba barashingiwe n'isi, no kubumva bashaka ku makonka y'asi, akaza yumva gusa irari ry'isi ryamara kumujana, akaza yumva yakomeza kumenya amakuru y'isi, kumva yakomeza, akaza yumva kiramuryohera, akumva ifite uburyohe bwinshi, akumva isi, akaza yumva isi, akumva isi, akumva isi, akumva isi, kuko niyo arimo ashingiwe nayo, nta kumwugira ari mu isi, agomba gukunda isi n'ibiri mu isi n'iby'isi. Yesu ahabwe icyubahiro. Yesu ahabwe icyubahiro. Hariho amakuru meza, kandi ayo makuru kandi abona babiri bazerera kure wawe, haza n'umwe bagenzi bawe. Rero kubivuga ibintu byinshi, tuzaganira mu buryo burambuye. Reka nsoze izi nyigisho. Warahamagawe cyangwa ntiwigeze uhamagara? Witabye irihe jwi? Witaje ijwi rwanyu, ijwi ry'umuryango, ijwi rya bene wanyu? Ni irihe jwi witaze kugira ngo uze muri kano kazi? Wahamagawe nande?